ubwo rero ahantu uvuga ngo ubu ni muhagira aragenda umwanya wuhi Arsene nta experience afite nabyemera ariko yaba umusimbura mwiza wa Rafael Yurke cyangwa yaba umusimbura mwiza wa Barafinda sibyo ntituri kumwe ariko muhagiri niba babiri bahari ku mwanya wa ukina kandi bakurusha hari saha barakurusha hari muhireke barakurusha none ubwo muhagiri agenda ku mwanya we keretse niba gitego rutura sigara muhagiri wenda ukamubara nkuko ari umusimbura wa nshuti inosa ku icyenda ntabwo ibyo kuvuga ngo baramuhengeka nk'umuwinga nta speed nta muvuduko agira ntabwo bishoboka hari na cya kintu umutoza n'ubwo batari ku icumi ahantu wapfa kumukinisha wenda ni ku icyenda oya na cya kintu umutoza ajya amushinja cyo gukina nyine gukina ahantu hamwe akigumira ahantu hamwe umuntu utagaruke ngo afashe ikipe agenda ngo agaruke ari nacyo Arsene yamurusha ubona ko umutoza atamubara cyane kubera tugumagira imbaraga turavuga ngo iyo experience wenda nibyo ataruza bindi ariko agira imbaraga aritanga muri match wabaye minota batakaje baro ari nacyo kintu umutoza akunda n'umuntu muri iyi kipe yose y'amavubi umuntu wese utakaza umupira akawukurikira ni cyabasha umuntu utazigera ubura mu gihe bamuhagira ibyo ntumye mubaza niba utakaje kangahe yabikora kangahe gatatu ubwo muhagira asigara rimwe kabiri kandi tuguma muhagira asigara dira ntiyagemo tuguma ntabwo hari abawinga benshi ariyo mpamvu ikindi kibazo nanone tuguma se yarusha Sibomana Patrick Patrick n'ubundi yagiye Patrick hari Sibomana Patrick ariko tuyisenge arenga baragenda ntabwo ari iminota mu gihugu cya Madagascar yo gukina Sibomana nibyo uciye urubanza neza batoranya 23 bajya Madagascar yari ahari n'ubundi Sibomana Patrick bamutegeye indege imusubizayo ntiyagiye mu bagenda cyane bivuze ngo n'ubu rero Rwanda ya rwose izamusubizayo uko mbibona gukatisha rero tu 23 akantu twavuga twatwibeshyeho na Kadiran twamubaze mu bakwiriye gusezererwa ariko dusanga ntabwo yasezererwa avuye i Burayi ntibishoboka aba bakinnyi batoya bavukiye i Burayi bakanakurira baba bafite akarusho mu mikinire yabo ariko ubu igitego afite umwanya mu Mavubi uwo basimbura ntawe ukwiye niyo mvuga ngo iyo haba hari Biramahira Bedi igitego nawe agomba gusigara nabonye abatoza ubanza bamwiyumvamo cyane kuko niyo banamushyizemo tubona yiruka ni nawe usimburwa mbere ho bungirije ni nawe usimburwa mbere aranyaragasa ariko ukabona rwose iyo byananiranye gato yagitegwa abayishyushye ku munota 40 abatoza dufite ikibazo cyo kuvuga ngo mu gihe nshuti inosa yagira ikibazo ukina icyenda ry'amavubanza mu gihe byine match yamunaniye ninde yamunaniye turaga kuvuga ngo agize bimaze iminsi binaba maci munani niba bamufashe muri Madagascar bimaze iminsi binamubaho Madagascar oya nshuti tumire kuri maci ya Afrika y'Afrika abo byose byanga abo tujye gukina nabo bose kandi wanamuye imbaraga zo kugenderwa reka kazu bavanga haba mbere byoroshye ibintu umutoza equipe nationale asaba nshuti inosa ntabwo yabikora iminota 90 equipe adverse iyari yifite umupira we n'umuntu witwa Muhire Kevin bategetswe gutangiza pressing equipe y'igihugu ni Kai Havertz na Odegaard nibo bantu bagomba kugira muri adversaire imbere harane na KDB harane cyangwa se Musiala na Harry Kane abantu babyumve cyane n'abantu babiri bagomba kugira muri defense n'igihe umuzamu agiye gutangiza umupira nibo batangira birukanga ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi iri kwataka Preto iri gushakisha umupira icyo gihe rero uburyo aba yirukanka muri iyo minota ashakisha umupira we nk'umwatakana ni minota 5 ashobora kubona yo kuruhuka iburyo ni bumoso abazo ko ese yakinaga agize iminota 70 ko aba yanuse Musa Eseno niyo mpamvu iteka ryose agomba kugira umwanya agomba kuba 30 ya nyuma ni umusimbura no kira 30 ya nyuma ni igitego aruturu twabonye urati igitego cyabazwe inshingano Eseno na Ruvumbo baga bafite kubera ko Ruvumbo we atirukaga Eseno yazikoraga dabo niwe watangizaga pressing akiruka no ku mwanya wa Ruvumbo nono nshuti inosa we uranagira n'ibiro arukuna asa nk'uremereyemo ni umusore akenera undi muntu wari umusupporting mu kwirukanka ushaka umupira ngira ngo icyo gihe mwabonye ko nko kuri match ya South Africa ituza mu mitwe hafi niyo match yakinnye neza yatangiranaga we na Kevin cyangwa se Kevin yaba atagiye gutangira hakagenda save uran save nawe yaramufashe cyane umuntu bya pressing jihad akaba ari agasigara aho ngaho inyuma ubwo rero twavugaga tuti hari ikibazo
nitujyamo ariko tukabona undi muntu wenda wa wakina ku 9 wajya dufashiriza nshuti bizaba byiza kurushaho hanyuma kazubabonye ko byari bya rija rwose umutoza twumvishe ahubwo birashoboka ko ari n'icyo n'icyo ari ibintu ari n'ukuntu abantu bifaya ashobora gukoresha abanyamakuru none se ubwo cyo mwari mukize nacyo naco mujye mwenda kugwa mu mitego hari ari abanyamakuru niba bishyushya bizatuma muhamagara bizajya ngo varere eh cyane hari ikintu burizo maze rero nkakunda abantu batagendera ku gitutu nk'icyo ngo abanyamakuru ngo amaradio yamuvuze ati oya mumbabarire kamarade wakoze mani gw'umugisha mani gw'umugisha ariko uretse aneke nibajije burya tujye tuba ngo bamana kandi kongerere mujye ngo bamana mana baraje ese mwibuka ko twari tuvuye mu gihe kibi cya genocide yakorewe abatutsi cyane abakinnyi bamwe barapfuye abandi barahunga nta bakinnyi bari bahari bahagije kwiyambaza abanyamahanga bakajya mu kipe nasionali byarashobokaga ese nyuma y'imyaka 30 turacyagenda muri iyo bintu bya nyuma y'94 kintu twa tukibagirwa uyu munsi ibintu byose leta yarabyubatse birakomeye birashoboka ko tutagira abarimu bahagije bakaminuza birashoboka ko tutagira abaganga bahagije hashobora kuza n'abanyamahanga ariko ntabwo ari mu mpira ntabwo ari mu ntuza zose uzumva abantu bisobanura ngo rega ngo haraho leta ikenera abanyamahanga haraho nyine none se bakenera mu gisirikare ibakenera mu gipolisi haraho wabakenera ku isi yose n'abaganga barakenerwa ntabwo wabona bahagije abarimu bakaminuza ushobora kubakenera ariko niba umupira w'amaguru utarawubatse uyu munsi tukaba tukiririmba ngo niduheriya ubwenegihugu ngo akinire Amavubi uwo mupira urubakitse kanyuze uranyumva neza ndakumva kazungu niba uyu munsi dushobora kuvuga ngo nyuma y'imyaka 30 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi tumaze imyaka 30 ibintu byose byarubakitse birakomeye n'urutare ariko turashaka umukinnyi ukinyese zimwe mu Rwanda ngo w'umunyanigeriya ngo watsinze ibitego 15 niyo yatsinze 50 uwo mupira urubakitse cyangwa uri mu kirere hari urugero rwiza watanze hari amategeko ugira ngenerwaho ntayo icyo bisobanuye uravuze ngo hari urugero rwiza watanze abanyamahanga nta limiti bafite mu Rwanda erija umuhaye nationality ubu utashobora kuzaza umurenze noneho bizagenda bite nabwo nabo zamuhaye nationality no ni erija uri muri bugeserwa no kumanuka yagiye no kumanuka no ni hazu wa peru wajyanye mu matsinda aha wijyanye muri mu matsinda ya champions league mubaze niba yarakinye igihugu cye imyaka 5 ishobora kurangira nayo bazi ibyo bintu bitaba Tanzania niyo wakora iki ntawe ubaza ngo mubaze yakinye Nigeria cyangwa Ghana tumushyire muri Taifa Stars ntibibaho kirazira ikipe y'igihugu ni nk'igisirikare uko cyubakitse nta munyamahanga ujya mu ngabo z'igihugu cyari cyo cyose cyangwa urukeri ikipe nasionale rero ngo ari ngo ahandi barabikora dufata ingero z'ahandi kandi bo bigira ku Rwanda ejo bo nabonye akantu keza umuntu muri Tanzania yanditse yafashe aba perezida bane muri South Africa yafashe bane gusa sinzi impamvu afata Ruto afata Museveni afata Samia Suru afata perezida Kagame amafoto abiri hejuru n'amafoto abiri hasi arabaza mu giswahili ngo muri aba perezida bane ntabwo yije afata u Burundi n'uwa Kongo niki abo bose yashyize ku Rwanda pembeni muri aba bane ninde mubona ukwiriye kuyobora East Africa mu giswahili cya Tanzania bashyizeho perezida Kagame abenshi rwose Samia abonye bake kandi ari uwabo ari uwabo n'umutanzania ubajije ku mbuga nkoranyambaga aravuga ati uyu nguyu afite ubwenge budasanzwe uyu niwe wa cyahabajurana bamuvuzeho ibintu byinshi cyane niba abandi bigira ku Rwanda byo rukora bwa tahantu u Rwanda yarukuye naho rugeze ntabwo asanzwe niba wayobora East Africa niba abandi batwigiraho twebwe turiga ibipfuye tubishime niba igihugu kigura abanya niba u Burundi bufata abazayirwa batazwi ngo bakagishije mu kipe nasionali aba ba Bedina na ba Majari watubishime ese ubu kipe y'igihugu abuyubaka cyangwa ntabwo iba yubakitse biri mu kirere ariko Uganda twemere ikomeye muri aka karere nta mwene gihugu nta munyamahanga bakinisha Tanzania nta munyamahanga bakinisha ubwo rero nicyo kagize abazi niba dufashe rijya hakaza ukora ibita akaza abakora sumwe ibitangaza muri Rayon APR byagenda bite tubakeneye nabo twabashyiramo imyaka 5 yarangije mu gihe tubakeneye muri uwo murongo imyaka 5 wamaze kugira abakinnyi nk'abarindwi hahe nationality udashoboye akajya yigirayo reka narakubwiye ngo nuko twibagirwa udashoboye akajya yigirayo ufashe naravuze ngo umuntu uyibuka vuba dukuze niwe ukunda kwandika ibintu kandi akabikora neza aza dukora urutonde rw'abanyamahanga bakinnye Amavubi avuye muri kane kuva 2005 bitwa ba ari Munyaneza nawe bira ngo ntahere umunyarwanda namenye nyuma ndatangara ari Munyaneza yarabatijwe tuvuye muri kane abahere icyo gihe babara icyo Rwanda baradukerereje cyane twarere gutegura Amavubi nyayo
turangarira muri abo ba ari munyaneza hasabandi cyano ryose tunandirwa gutegura ikipe y'igihugu nyayo y'abanyarwanda bafite umutima ushaka gutsinda niba ari nyuma y'imyaka 30 tugitekereza abayerija nabyo bikoje isoni njyewe nkaba ku ruhande ruvuga ngo sindi umuntu ushyigikiye ko twaba dukeneye umuntu nka Elijah niba tugiye no gufungura wewe bwawe navuze ko niba akeneye amafaranga n'umuntu utagakwiye no kuba anatwegera niba ari umuntu ukeneye nayo mafaranga si umuntu dukeneye aka kanya ariko nye ndi umuntu utanga umucyo ku kintu kimeze gutya uyu munsi niba turimo turavuga iyi Cape Verde niba turimo turavuga iyi Guinea Equatorial niba turimo turavuga ndimo ndabara ibihugu urebye AFCON iyibaye muri 2024 mu kwezi kwa mbere mbonye ibihugu byinshi bifite abakinnyi byagiye byinjizamo kandi byanditswe neza muri AFCON turamutse tubonye umwiza mubeza ufite icyo aza kongera muri aya mavubi yacu kuko tubyemeranye nubwo turimo turatsinda twese ariko se kanye tugizanye ukuri ubu uyu mwanya turiho muri zikarifikasiyo z'igikombe cy'isi warabutekerezaga oya ni surprise twe twatunguwe warabutekerezaga nta muntu utatunguwe ubu se dusubiyemo indi match na Afrika ifikagaruka hano hari ikizere cyo dushobora kuba twayitsinda koko coach wayitsinze arahari are you sure None ko twatsinga muri Madagascar. Imvura itaguye. Uretse ko Burundi bwanze nabo bwari gupakira. Kazungu. Imvura itaguye. Kanyizo. Oya Burundi bwari kubirya. Uretse ko Burundi bwanze. Akazuba karimo karava neza. Nabo bwari gupakira. Bwari kubirya. Oya Burundi bwari gupakira. Umwarimo kuva hari. None se Madagascar twakubise nte. Iroroshye se. Yarushije abarundi kure cyane. Abo bagura none se ntabigira. Wasanga nabi bafite. Ngaho nibere. Kutadutsinze. Igitekerezo cyanje nka wizeye Imana. Mu nzira nzima. Iyo gushaka beza mubeza kuko ari nige dukora amakosa ukabona ishitambo gatano urwo ari wambaye ugasanga ugiye kuzana umukinnyi uri munsi cyane mu gishaje Ribero umuntu aragufasha iki iyo amaze kugira kwera ko ufunguye iyo amaze kugira umutima kwera ko ufunguye ukajya gutoragura nabo bonye bose abubonye bose niba uyu munsi dutekereza Elijah uwo bugese rwana no kumanuka ukinye sezimwe rwose tukavuga ati akwiriye gukina mu kipe cy'igihugu kubera ko atsinze ibitego 15 ubwabyo byo ntibyagwa kwitekerezaho cyane ese tuzo dushaka niba tunabashaka reka mbyemere tunabashaka bazaba nimumbonera Emilion Sue wari top scorer wa AFCON umeze nkuri mu munzanire nta kibazo ndi poor mu munzanire ariko kunzanira umukinyi yavuga hari ikintu mise ngo cyokazo umukinyi yavuga ndabira ko ese ari tanga muri equipe nationale ehe nasha ari tanga amaze ku bintu ni discipline nta kibazo bi insindira nushaka kugenda bagiye kubari hariya mu gikombe cya Afrika ngo sinzi bakoze yo bararwana Kanyamahanga Jean Claude sindira ibyo bitego 15 nushaka ufite ikinya ufura kigere ku mashi nushaka uzahita ugenda ibyo ni ibintu by'agateganyo ibyo ni ibintu n'inkumburi w'amashara ushobora kuza ukanatsinda wenda cyangwa niyo kandi ukayijyamo ubutazasubirayo ariko iyo wubatse ibintu bikomeye nk'ubu Uganda baba basakuza kuki tutagiye muri kane kuko twamaze kubimenyera tugomba kujya muri kane wubatse ibintu byabo igihe kirekire ariko ikindi kibazo ko tutumva Uganda ishaka abanyamahanga kuki itsindwe ikavuga ngo ubutaha tuzajyayo ariko twatsindwa rega niba tugurira abanyamahanga kazu ivamo dufite ry'abakinnyi niryo ry'ibuganda urimo kunyumva neza hari ahantu se abantu b'abataramu badasanzwe bavuye kugira ngo bubake ingabo zacu zibe zikomeye ku buryo haba ikibazo bavuga ati mujyane ingabo z'u Rwanda hari aho twabyubatse cyane none se kuki dutsindwa ntitwumve ngo twategura abakinnyi b'abanyarwanda bazatsinda ahubwo tukihutira nimutugurire abanyamahanga sinzi ko urimo kunyumva neza ikintu nemera kinakomeye ni uko Rotary yabayeho mu gutegura abakinnyi b'abanyarwanda yatewe n'abo banyamahanga nyine baraturangaje hari imyaka kuva za Uganda ziruyubaka Tanzania amaze imyaka 40 idakina kandi ega urugero rwiza 40 urabyumva ariko bamaze imyaka 40 itatu n'icyenda kubera ko kandi bayihinduye bayirukaga muri kani muri 80 basubirayo 2019 ni kani 10 cyangwa 11 batakinye nta munyamahanga byiza bakoresha ikindi kintu gikomeye ariko uyu munsi kazungu bari ku rwego rw'uko bashobora gutabura muri kani batwagiye kirekire ariko barwana no kubaka iki kipe nasiyonari y'abatanzania imyaka 40 twe turayimara ariko icyo kanyizo avuze nanye nemera twarangariye muri abo munyaneza ari sinzi ba Edwin Uwoni sinzi bande kandi ubwo hari umwana urimo gukura wenda uri muri marine hari rutonesha ni muto araguha icyizere wazanye umunyamahanga dore amakosa twakoze akomeye kazungu
hajya nize kwa tumwana numva interview za kapiteni wa ekipe nationale cyane Haruna Niyonzima numva ngo harije twagize abakinyi beza kusha dufite ubu ngubo abanyarwanda bene gihugu ariko bakagira icyo gikomeye imbogamizi zo kutabona abapfumurira ndetse no kutagira ikipe imwihoraho ndabyemera Haruna Niyonzima ameze neza ufite Manfred w'umusaza kuri gatandatu kandi hari umukinyi mutoya uzakina igihe kirekire aramenera he ufite Jano niba ara Jano ni yakina mavubi utakeye numva yakina Hara bakini babujije abakini bacu kugaragara. Nta ni gihe twije tugira ikipe y'igihugu imwe. Barazana abanyamahanga n'umwaka, babona nta kigenda, bahita babirukana. Bazana abandi, ubwo Haruna araho ku ruhande, ntabwo azi ngo arashyira nande zino qualification. Ibyo rero byatumye haba horotari ubukererwe mu gutegura ikipe nationale ihoraho. Nk'uko turi kwishimira ko ino kipe y'amavubi byiburimo gutaka. Byibura at least bamara imyaka nk'ibiri, itatu. Tukabona ati nine izashira kuko ntabwo ari bakuru. Ko benshi ni bato. Ni batoje banje bakije. Generation imwe ni fiakere mutoya. Uja ungana nande uri kuri attack tutinos tukasenga tubaza ati wenda bazamure revo nyine aho bari ubungubu bazazamuke bajye kwa nkakirebere amavubi niba akire imyaka ine bazaba nkakirebere wenda ajya hajyamo abantu umwe babiri batatu bane nabyo twifuza bakomeye bandi twabuze bari burayi peza Uganda yagize ikipe imyaka nk'itandatu idahinduka bado itandatu iseka fa bayitwaje inkoni y'icyuma bizwi ko batwara igikombe cya Afrika rurashyigize nibyo bintu bisanzwe cyane abatoza bahinduka buri munsi ngabo Williamson yaje yagiye haje uyu ngwa atoje amavubi oya mvuze Tanzania Uganda aherukaga muri kane muri za 70 ni kera yari maze imyaka irenga 40 kugira ngo yikarifiye ntigeze itekereza cy'abanyamahanga twebwe tubiheraye niba utsindwa banze urebo ese ufite abatoza ese ubu nuko tubigiye mu byasaba umwanya ubu urabona ikipe y'ugu nziza amakipe yafite abatoza bakomeye Yozuko je tare tukireba. Abakinyo bakura hehe ubundi. Baratozwa nande. Niba uyu munsi polisi yabaye akarindwe muri champion. Cyangwa ya gatandatu. Ese uzayizeramo abakinyo bakomeye? Kandi ari ikipe ishora amafaranga menshi. Hanyuma rero ngo no mushaka ko dukura abakinyo bajya muri nationale b'abanyarwanda. Ah tubaze duhinduraho nyine n'icyo ngubira ngo ubureba impande zose. Aho kuvuga ngo rajya kugura abanyamahanga. Champion yawe iri imeze neza ko bishaka. Icyo ni cyambere. Federation ya ministere nabo bagomba kubigira mu ruhare. Ariko kugura abakinyi ntabwo icyo gisubizo. Reka. Shaka menye ikibazo ufite ni iki? Nibyo kanyiza avuze. Twagize abakinyi beza haruna kuri. Batigeze babaze ari arahantu hamwe. Ariko babuze aho bamenera. Ahantu hamwe turi buze kujyana. Sinshigikiye ko kuva ku muzamu kugeza imbere. Bagomba kuba ari 11 baturutse Gabo, Somalia, Madaga. Hari bihugu bibigira. Hari igihe ushobora gusanga Cap Verde 11 baturutse imihanda yose. Abo bantu none ugasanga wowe abo bantu hafi 10 bose buze mu ikipe. Oya saho hantu ndi uri muri basadu ba defanseri ukagera muri ba basi bataka ubaka icyenda bawe bavuga ikinyarwanda cyiza binjira muri camp baganira ibintu bimwe nunshirira mu umwe oh ndagukomera amashyi mu gihe wakoze cyane uzwe muri kare bakoreshaga indimi zitandukanye kandi umuntu uza kuvuga speech aravuga mu ruhe rurimo aravuga iki n'umutoza wamuganiye rero ko uyu munsi basahaho batacyumva ariko byibura barabasemurira icyaranye n'usemura ikipe y'igihugu 80% cyangwa 90% na n'abanyarwanda 100% basi kinyarwanda none abana bavukibura ibo abanyarwanda nabo nubwo batakizi ni bake cyane biroroshye kuvuga ngo kagize ushara na kanaka wasirishara na kanaka umubwire dore ikintu cyatragisoni ariko se 80% n'abanyamahanga na kinyarwanda bazi cyangwa 90 vuga 90 hagiye twagira gisoni turi kubona ikipe nationale yavuze ngo hageze ho mwanya ukuri imbere ndimo zubaze ibigo byombi iyo Rwanda akaba ikizimu kamera igatunga kuri umuntu wabo uri mukinyi igahera ku muzamu ugasanga kugura ukipe ni wenyine imune nationale ubwo ni ndori cyangwa se ndabakami banyuze kuri Gasana Eric mbuyitwe ari muri ikintu shikayeti zaba gazivuza ubuhuha ubwo ni misa yimeze gutya Sadu Bakari ari gutyo bakagira ku mpataka Unibuke ariko ndibuke umuzahirwa wigeze gukinira amavubi kine kiyovokira na aperi Gaseru Karua ubaze waruha abakinira amavubi ishyano ryose Saida Bed Makasi iyo rero numva ngo ari kumwe mwaguze abaguzwe se bakoze iki baradukerereje niyo hari umudefenseri mutoya kuri Sadu Abubakari umwana azanyura he ntibishoboka za nta kizere wamuha kandi wazanye umuntu Baba imyugariro baragenda barugarira abakinyi bato baburaho bakurira. Ubutumwa ku mavubi bwumvikanye neza cyane. Ibyo ni ibitekerezo kanyizo ni utukije aravuga ati umukiriya wa M